Uyu we yitwa Davido, ni umwe mu bahanzi bahagaze neza mu gihugu cya Nigeria, ndetse twavuga ko yanagafashe kaba agafaranga ndetse n'ako kwamamara. Gusa hari abemeza neza yuko Davido ibi byose abihabwa n'ikimenyetso cya piramide cyifitemo ijisho riri kureba Illuminati, cyane yuko bamwe mu bantu ba hafi ye bitabagendekera neza na gato. Ndabisobanura neza mpereye mu mwaka wa 2017. Bamwe mu bari inshuti ze, aribo Chaimi ndetse na DJ Oro, bapfiriye mu modoka. Ntabwo byari impanuka, ahubwo basanzwe bapfiriye mu modoka yari iparitse muri parikingi. Ni ahantu bari bigeze bajya. Icyagaragaye ni uko bapfuye amaraso ari kubava mu mazuru ndetse no mu kanwa. Ntabwo ari bo bonyine, ahubwo n'umwana wa Davido yabigendeyemo. Kuba Davido akorana na Satani ntabwo nongera kubivugaho, ahubwo ikibazo ni: ese Davido yagurishije roho ye kugira ngo yamamare nk'abandi, cyangwa we yamaze kuba yagurisha inshuti ze ndetse n'abamuba hafi kugira ngo akomeze kwamamara?